Suhuje ikaze nanone kuri birakoreka amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Nongeye kubashimira cyane mwese abakunzi banjye aho muherereye, mwe mudahwema kunyereka ko mushyigikiye, mwe mukunda ibyo nkora. Ndabashimira cyane mbikuye ku mutima, ndabakunda cyane, Imana ibahe umugisha. Hanyuma mwe bashyashya kuyica nayo birakoreka, murakaza neza. Hari ukuntu umuntu agira gahunda ariko buri uko iyo gahunda igiye kugera ku musozi igapfa. Tuvuge wenda nk'abantu bagira abantu babaroga, ariko akaba ari umuntu wa hafi, wenda akaba ari inshuti yawe, aba ari umwe mu nshuti zawe, mwagize ngo se umuntu yangizwa n'uwakure? Oya, cyangwa se ni umuntu wo mu muryango, wenda akajya guhamagara ubwo butarabimenya akakubaza ati se umeze ute mwana wanjye, ntiba ari mukuru kuri wowe? Cyangwa se umeze ute muvandimwe wanjye nkunda cyane mpoza ku mutima? Murumva ayo magambo? Uyu muntu ntabwo watekereza ko yakugirira nabi, akakubaza ati se ahuri biragenda, nyine agashyiramo impuhwe nyinshi, umwana wacu none se disi ntabwo tuguheruka kandi ku mutima? Uwahafungura akareba, ayiwe, ntabwo wanamuvugisha kuri telefone, wanamubloka. Hanyuma akakubwira ati se akazi wakoraga byagenze gute kibondo? Ayiwe. Abarozi bagira akarimi kanyerera ku buryo ahanini 90% usanga twaguye mu mitego yabo, ariko nyine Imana ijye ibadutsindira kandi iduhumure. Ariko uzi kurogwa n'umuntu uririra ikintu akacyica, ari we wasize ibintu runaka kigapfa, ubundi ukaza ukamuririra, birababaza kurutaho. Yewe, birababaza cyane. Ukamubwira uti wenda kwa kabiri anti wanjye inde nande, nyamuneka aba anti nimundakarire, cyangwa se n'undi muntu wo ku ruhande n'inshuti nimundakarire, si byo? Ni urugero mba ntanze ati dufite ikizami kwa kabiri, tuzabanza ikizami cyo kubazwa, tukurikizeho kwandika, cyangwa se tuzabanza kwandika, mbese ibyo uzamubwira simbizi ubwo birahari. Ati cyangwa se nzajya gukorera perimi kwa kabiri nsengera Imana batumva, ati nananyije gushyira amavi hasi ku karago bya hehe? Ujya gushyira ikirenge mu modoka, ntiwavuze ko ugiye gukorera perimi? Ibintu byose wari uzi bikakwibagira. Bandi hari uwo usanga yahise azana ibintu by'ibyunzwe byinshi cyane, akagira ubwoba bwinshi cyane, aho ngo biba byarangiye, warangije gutsindwa. Hari video nabateguriye y'abantu bagira ubwoba bukabije buva ku myuka mibi, hanashobora no kwisobaho mu ruhame, kandi ni umuhanga, azi ibyo akora, azi kubivuga, ariko ubwoba bukamufata ako kanya bigahita byanga. Ntiharimo n'abantu se baba barize, ariko wenda niba ari ikintu runaka gikomeye ahuriramo n'abandi bikanga neza neza, kumenya ko azahura n'abandi biba byarangije gupfa. Twagiye bigenda gute rero? Iyo ufite bene uyu muntu, hari abantu banga kwiteranya, ukamenya ko, cyangwa se ukicara hasi ukavuga se ko nsindwa ikizami cya perimi inshuro zirenga 5, ni ikihe kibazo mfite? Niba hari abantu basa n'abahubuka none bakagira igihunga bigatuma batsindwa kubera kuvuga ngo mana nitsindwa n'amafaranga natanze bizagenda gute, ugasanga baratsinzwe nta kindi kibazo na kimwe bafite, ahubwo ari igihunga. Aho icyo bisaba ni ugutuza, ukumva ko kuba ugiye mu kizami ntabwo ugiye gupfa, sibyo? Kandi ukagira icyizere cy'ukuri butsinde, warize neza, ubyumva, gutsinda uratsinda iyo atari rwangendanye. Keretse abantu bafite amakuru y'uko ari izindi mbaraga zibyihishe inyuma. Niba ari ubwo bwoba bukabije, niba bakoresha iyi video ndi bubahe, niba ari ikindi kintu ari indi myuka, ubwo dukomezanye. Aba bantu rero mbere yo kujya mu iki kizami ufata icyumweru, ubwo ni iminsi 7, ugakoresha ya video irimo ibuye. Ushaka imwe muri zo ubwo arambwira muherinke, hera ku munsi wa mbere ukabara iminsi 7 mbere yo kujya mu kizami. Nshuti, ntabwo wa muntu bimuhira. Ikindi, iyo ugiye kwinjira ahantu ugiye gukorera ikizami, cyangwa se n'umuntu mugiye guhura ugiye kukurangira akazi,
ikirenge cya mbere uzakandagiza aho hantu ugiye kizaba ari ikirenge cy'ibumoso. Kandi mwaba mubyumva mukabifata minenego. Ntabwo ari ikirenge cy'iburyo. Ikirenge ushyira imbere kibanza aho hantu ugiye, haba ari mu kibuga, haba ari hehe, ku bantu bategwa, ku bantu batongerwa, ku bantu bakorerwa ibintu bitandukanye. Ubanza ikirenge cy'ibumoso, muzambwira ibikurikiraho. Mwakoze kubana nanjye, ukunze ibyo mbagezaho, kora subscribe, like na comment, sharing no ku bandi. Ndabakunda cyane, Imana ibarinde. Ikirenge cy'ibumoso ugishyira aho hantu mbere y'ikiburyo, ukigera aho hantu, haba isaha iyo ari yo yose.